Yes, reka tubasuze kandi tubifurize kugubwa neza mwese mufata umwanya mukagenda mubana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye, amakuru bari kuvugwa mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isi hose. Tubagezwa n'andi makuru atandukanye bari kugenda cicikana ndetse navugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ngusabe niba ari ubwa mbere dukurikiriye munsi ya video, ukande kuri buti itukura ukore subscribe maze wiyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubageza aho. Hari ku munsi wejo ku itariki ya 9 Werurwe 2022 nibwo twabagejejeho inkuru y'isezera rya NKUSI Lynda muri Miss Rwanda 2022. Twari twabijeje ko turi buze kubagezaho indi nkuru mu buryo burambuye, tukababwira igikorwa nyirizina ndetse n'umushinga ukomeye utumye uyu Miss Lynda NKUSI asezera muri Miss Rwanda mu gihe umwiherero wari usigaje iminsi ngo urangire. Kugeza ubu ngubu rero hakaba hari amakuru amenyekanye ndetse n'urugendo rukomeye uyu mukobwa afite, akaba ari umwe mu bakobwa 20 bari bari mu mwiherero wa Miss Rwanda. Nibyo tugiye kugarukaho mu buryo burambuye, tubabwira uko byifashe ndetse nuko bimeze ndetse naho agiye kwerekeza. Kugeza ubu ngubu akaba ari nayo mpamvu yatumye asezera. Gusa bo bane natwe kandi niba ari n'ubwa mbere dukurikiriye munsi ya video, kandi kuri buti tukora ukore subscribe kugira ngo yongere mu muryango mugari w'ababana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenza tubagezaho. Hari mu ijoro ryo kuwa kabiri ku itariki ya 8 Werurwe 2022, abategura Miss Rwanda basohoye itangazo rimenyesha ko umwe mu bakobwa bahataniraga ikamba rya Miss Rwanda 2022, umukobwa witwa NKUSI Lynda wari ufite nimero 43 yasezeye mu irushanwa. Uyu mukobwa wari uhagarariye intara y'Uburasirazuba muri Miss Rwanda yandikiye ibaruwa abategura Miss Rwanda avuga ko atakibashije gukomeza mu bakobwa 20 bahatanira ikamba kubera impamvu bwe, impamvu ze bwite ndetse n'iz'umuryango we. NKUSI Lynda akaba yarasezeye habura iminsi igera kuri 11 ngo nyampinga w'u Rwanda 2022 amenyekane. Kuva ku itariki ya 28 Gashyantare 2022 kugeza ku itariki ya 8 Werurwe 2022, yari rero ari mu bakobwa bari bari mu mwiherero Miss wa Miss Rwanda wari uri kubera I Nyamata kuri La Paris Hotel. Akaba rero yaragiye agaragara mu bikorwa bitandukanye birimo gusura ibigo bizabatera inkunga iri rushanwa, ubukangurambaga mu kwirinda COVID-19 ndetse n'ibindi bitandukanye. Igikorwa cya nyuma yagaragayemo ni icyo kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'abagore n'abari wabereye mu murenge wa Ririma mu karere ka Bugesera. Abategura Miss Rwanda basohoye itangazo ahagana saa 2 z'ijoro kuri uyu wa kabiri ku itariki ya 8 Werurwe 2022, ni mu gihe uyu mukobwa NKUSI Lynda we yarageze igahanga mu mujyi wa Kigali Kicukiro, yamaze gusohoka mu mwiherero akaba yarakiriwe n'abo mu muryango we. Kigali on News ikaba ifite amakuru yizewe avuga ko uyu mukobwa yitabiriye Miss Rwanda afite irindi rushanwa yiyandikishijemo ry'abamurika imideri rizabera mu gihugu cya Kenya mu minsi iri imbere. Ni irushanwa rihemba amafaranga menshi ugereranyije n'ayo mukobwa ahabwa iyo yegukanye ikamba rya Miss Rwanda. NKUSI Lynda kandi akaba yaragiye mu mwiherero akomeje ibiganiro n'abategura iri rushanwa ndetse yari yaranamaze kwemezwa ko azitabira iri rushanwa. Akimara kujya mu mwiherero, abategura iri rushanwa ryo muri Kenya baramushatse kuri telefoni baramubura, ariko hari telefoni yari yasize mu rugo. Email ye umwe mu muryango we akaba yararebye asangamo ubutumwa bumenyesha NKUSI Lynda gahunda y'iri rushanwa. Uwo mu muryango wa kimara kubona ubwo butumwa, yamaze iminsi igera kuri 3 ahamagara abategura Miss Rwanda kugira ngo abashe kuvugana n'uyu mukobwa NKUSI Lynda anamubwire iby'ubwo butumwa yabonye, ariko ntibyashoboka. Byaje gukunda baravugana amubwira ko yabonye ubutumwa bwa email bw'iri rushanwa ryo muri Kenya. NKUSI Lynda avuga ko yarabizi ko iryo rushanwa rizaba mu gihe kimwe n'irushanwa rya Miss Rwanda 2022. Kuva ubwo rero abo mu muryango we baricaye batangira gusaba abategura Miss Rwanda kwemerera NKUSI Lynda akava mu mwiherero mu gihe cy'iminsi 3 akajya mu gihugu cya Kenya kugerageza amahirwe, ariko abategura Miss Rwanda barazanga. Basobanuye ko bitashoboka ko umukobwa ava mu mwiherero hanyuma ngo azagaruke guhatanira ikamba
Abo mu muryango w'uyu mukobwa Nkusi Lynda n'inshuti baricaye bashyira ku munzane ya marushanwa yombi basanga uyu mukobwa akwiye kuva muri Miss Rwanda kugira ngo yitabire iryo muri Kenya. Aha rero batekereje kukuba Miss cyangwa se batekereje kuko uyu Nkusi Lynda ashobora kudatwara ikamba rya Miss Rwanda 2022 kandi atara nitabire iryo muri Kenya basanga baba bahombye kabiri. Ibi rero akaba ari imwe mu mpamvu zatumye uyu mukobwa ahitamo kuva muri Miss Rwanda. Ikinyamakuru inyarwanda.com kikaba cyagiranye ikiganiro n'umwe muwo mu muryango w'uyu mukobwa utashatse ko amazina ye ajya hanze, aho yagize ati hari irushanwa yari yiyandikishijemo kandi yari afite kujya muri Kenya muri iki cyumweru kigiye kuza guhatana kandi abanze kumuhurushya baratekereje rero barabizi bati aramutse atitabiriye iryo rushanwa muri Kenya ntagire n'ikamba yegukana muri Miss Rwanda byaba ari ikibazo kandi ashobora kugerageza ayo mahirwe yo hanze. Yavuze ko basabaga abategura Miss Rwanda kureka Nkusi Lynda akajya muri Kenya guhatana nibura umunsi umwe hanyuma agahita agaruka mu mwiherero, aho yagize ati bavuze ko amabwiriza y'iri rushanwa atemerera ko umuntu yagenda ngo arara ahantu hanyuma agaruke guhatana. Yavuze ko iri rushanwa ririmo ibihembo byinshi ku buryo kwitabira gusa bijyana cyangwa se kwitabira bijyana n'amafaranga. Nkusi Lynda akaba anafite irindi rushanwa azitabira muri Kamena 2022, iri ryo rikaba rizabera mu gihugu cya Tanzania, birashoboka ko ari irya Miss Jango International. Uyu mukobwa nawe akaba iri rushanwa azaryitabira. Sky International itegura Miss Jango International ivuga ko umukobwa uzegukana ikamba atemerewe kwitabira irindi rushanwa. Banavuga ko agomba kuguma mu gihugu cya Tanzania akakorera ibikorwa bitandukanye kugeza atanze ikamba. Bavuga ko batanga buri kimwe cyose umukobwa ashaka kugira ngo yitabire iri rushanwa kuva ageze muri Tanzania kugeza asubiye iwabo. Nkusi Lynda akaba yarahatanye muri Miss Rwanda 2021 abasha kuboneka mu bakobwa 10 bavuye mu Nyampinga w'u Rwanda 2021. Akaba yerutse kubwira ikinyamakuru Inyarwanda ko yitabiriye Miss Rwanda 2022 kubera ko yashakaga kurenga aho yageze muri Miss Rwanda 2021. Yavuze ko yaje gusanga ahantu yacikiye intege ariho ubugiye kugera ku ntsinzi, bituma muri uyu mwaka yiyemeza kwitabira Miss Rwanda 2022. Uyu mukobwa akaba avuga ko yitabiriye Miss Rwanda kuko afite icyizere cy'uko aramutse atsinze iri rushanwa yazaba cyangwa se byazamufasha gushyira mu ngiro umushinga wo kubaka imbuga zikora nk'izitandukanye zirimo YouTube ndetse n'izindi zitandukanye. Akaba rero ari wo mushinga yari yajyanye muri iri rushanwa rya Miss Rwanda 2022, aho yasezeye habura iminsi 11 ngo irushanwa rirangire. Aho kugeza ubu ngubu abantu batandukanye bakomeje kwibaza byinshi ku mpamvu zatumye umukobwa ava muri iri rushanwa. Ngira ngo mwumvishije impamvu yabyo nuko agiye kwitabira irindi rushanwa rizabera mu gihugu cya Kenya ry'abamurika imideri. Akaba rero iyo mpamvu yasezeye, aho yarebye umubare w'amafaranga utangwa ndetse n'ibihembo abona ibi ngibi byo muri Kenya aribyo bifite amafaranga menshi kuruta Miss Rwanda 2022. Ngayo nguko, reka ngushimire cyane ufata umwanya ukabana natwe. Ngusabe niba ari ubwa mbere udukurikiye ureba umunsi wa video kandi kuri buti tukura ukore subscribe maze wiyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenza tubagezaho. Amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane, namwe turabakunda cyane.